Komeza umanuke sha, manuka. Ibi ngibi Oh, manuka hano aha, unazamuka inaha hose. Uko nguko se? Kadogo, Kado, Kadogo, ngwino hano ndagushaka, banguka kandi. Waba wakwitabye. Ndashaka ko unkorera ka massage. Iki? Ndumva none ndashaka ko unkorera massage. Massage si njye ndayibasha. Umva, gerageza. Ntabwo nayibasha. Gerageza Si ngenzi ariko. ukuntu babigenza, mbona bagira Gerageza. gutya Gerageza nyine, nuko nyine gerageza. Njye mbona babigenza gutya Okay, rwose. manuka nyine naho None se ibi ngibi ni ibiki utangiye kumbwira? Unkorera massage ariko. None se ibi ngibi nabyo byari birimo? Umva, nkorera massage. Gutya se basi? Oh, igusha, wow, oh. Oya, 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 wana si ibi ngibi. Igusha gutyo, oh, uyu no wijya inyuma aha ya. Si nka boss aje agasanga turi muri ibi. Umva, wikwita kuri boss wawe. Watuma- Ntawe uhari ariko. Watuma Umva, banyirukana ntawe uhari. batanarembye. Please, winkura muri mood, unkorera massage. No, aho ntabwo mashaka aha. Kuko se? Oya, gutya, wow, ah. None se ibi ngibi byongera iki? Oh, ha. Ay, no, bimpa kuruhuka, numva ntuje ya, komeza sha, oya. Gutya sha. Ntabwo ari byiza ibintu uri kunkoresha. Ah, no, bikora ubikunze ariko unabishaka. None se ibi ngibi byo ndabihembe? Bitwaye iki se? Urashaka ko nguhemba? Ndaguhemba. Icy'ingenzi ni uko unkorera massage nkanyurwa. Igusha, oh, wow, igusha, ufite udutoki tworoshye, oh my God, ah. None ibintu uri kunkubita nawe ntabwo ari byiza rwose. Umva, Hafi yihangane ubu ngubu se rwose, oya sha. Oya. Oya ariko. Aya, Oya mbabarira ariko. rwose. Oya sha. Ubu Ngwino sha, ubu oya ngibi sha. ibintu uri kunyereka. Oya, bikoresha, sibyo? Se njye Bikoresha. ntabwo nabishobora Oya, rwose. gerageza ariko, bikoresha, sibyo? Oh, wow. Ni gutya se? Ah, yego sha, oh my God, ah, oh, yego sha. Tureke, njye ntabwo mbishoboye. Oh no, oya ariko. Si, Please, no, touch me, baby. Reba nk'ubu ashaka kansanga aha ngaha. Ntawe uhari, sinakubwiye ko ntawe uhari, yaratinze iyo yagiye, ntawe uhari. Ushobora no kugenda amaze kumarayo iminsi 2, wigira ikibazo, sibyo? Sha, ah, wow, gusha, no, wijya inyuma ariko, please, ariko sha. Uko se? Yego sha, gutya sha, yego. Inyuma waje nawe, urabona rero akazi kawe Oya karagoye ariko. rwose. Ntukajya umera gutyo, karagoye si kagoranye. Se ubu ngibi ni ibiki uri kunkorera? Kagoranye w'iki si? Njye Irekure ibi ariko. ntabwo mba mbishaka rwose. Irekure wana, ah. Irekure si iki? Irekure sha, sibyo sha, ihangana ariko, oya, wikwifata. Mbese Ariko ibi ni ibiki koko? Sha, wikwifata, irekure pe. Se ubundi sinagukoreye massage Ah no. sinzarangiye? Ntabwo ari injaka ariko. Mbese urashaka iyi? Please, wankoreye massage. Njye rwose. Sha, ihangana ariko, please. Njyewe nakoze uko nshoboye Nkorera kose. massage. Sibyo? Nkoraho, wivuga utankoraho. Ikibazo Nkorera ntabwo massage. nabishoboye rero. Oya ariko, tubishobora si bibwira ngo hari icyo Rwose babisaba. mbabarira, Bikora ariko sha. ntabwo mbishaka rwose. Wagerageje sha, gerageza, oh, tuke, ntacyo utabishaka tubikore. Ibintu muri kunkorera nibyo rwose, nta kuntu mba nagize, mba Okay. nakoze uko nshoboye. Okay, ngaho nkorere massage mu mugongo, okay, ahandi wahanze, ngaho nkorere massage mu Mugongo se? mugongo. Uko se? Oh, aha, voilà, oh. Komeza umanuke sha, manuka. Ibi ngibi se shaka? Komeza umanuke, manuka no hepfo hose, manuka sha. Se w'akazi wampaye koko. Yego sha, komeza umanuke we, oh. Ubona Wow. kadakomeye rwose. Oh my God, ah, ah. Ni uko nguko se? Ah, yego sha, yego, oh wow, ah, ah, ah. Wow. Si. Ibi ngibi It's washaka. beauty, baby, come on. Gusha, ah, komeza guheza ahantu hamwe, zamuka nywera massage. Akazi kawe karakomeye rwose. Kuzamuka kuki se waheze? Urabona ayo mayi. Komeza unazamuke. Igusha. Nguko. Wow. Yeah, no. Si akazi kawe rwose, urana rwose akazi wamaye kadakomeye. Komeza nkurira massage ariko. Uko nguko. Igusha. Nananiwe rwose none. Oya. Njye nananiwe. Oya, ariko komeza sha, igusha. Uko. Mo hano, aha niho numva nsinabona ya. Ahangaha se, ahangaha naho bahakorera massage? Komeza ariko. Uko nguko se? Uko, igusha, ah. Komeza sha, wow. Aho ya. Uko nguko. Ego, aha. Akazi Sureba. kawe nawe karakomeye rwose. Guteze, komeza unazamuke n'aha hose. Uko nguko se? Aha, igusha, oh. Ubu urabona ayo umpembye koko? Yego. Ikibazo ni amafaranga, ariko amafaranga arahari, bigira ikibazo cy'amafaranga. Gusa Ahari. n'aha hose sha. Gusa ufite udutoki twiza tworoshye. Ahazaza ndabona bitazanyicisha koko. Nta kintu yagutwaza, ntabwo ahari. Ntaho hari se? Ntabwo ahari. Ubu ngubu aramutse aje agasanga Oya. muri ibi- Azamarayo igihe, ntabwo azaza vuba gusa. Nizere ko ariko ibi ngibi bitazongera, ari ubwa nyuma rwose, ntashaka undi Ntabwo muntu uzaza bizongera. ubikora. Undi se uhari kubera iki? Nzongera nkubwire, tuzajya tubipanga. Hari ikibazo se? Ni deal, man. Cyose cyose uzajya ushaka nzajya nyiguha, ntabwo nzongera kujya gufata mu gusa, sibyo? Urusha, urusha, ah. Urusha. Byarangiye rero akazi kawe, ngaho rwose mpereza ibihembo, dore nagakoze kandi nabikoze neza cyane, ikindi Oh. naninaniriwe kandi. Wakoze neza kandi nanjye nguhembe. Si ibihembo ushaka? Nshaka nyishyura ahubwo vuba vuba cyane. Nta kibazo, mama. Nyishyura. Bari ibihembo ushaka. Ibise birimo nabyo. Yeee, Ibintu si ibihembo ushaka se? Ni ibihembo bitangiye ushaka kunyereka rwose. Se ni ibiki? Oya, wowe tuza, si ibihembo ushaka? Ndaje nguhembe, sibyo? Tuza rwose, ndaje nguhembe, nta kibazo. Yes, uko nguhemba, tuza rero, ndaje nguhembe, sibyo? Si ibihembo ushaka? Okay, ngaho kanze mbiguhe.